twagumanye uko ngoko turagumana intwari nda ndayibyara umwana apfa afite amezi atatu mu gupfa ibere rimwe ryajyaga riva nk'ibase yuzuye amaraso mabere yanjye arimo imyobo umwana wo kugira ngo yonke amashyaka akazi ari amaraso yagira amezi atatu agapfa turakomeje turabanye mbyaye undi nawe arapfa afite amezi atatu turakomeje turabanye mbyaye undi apfa afite amezi atatu ku mwana wa kane niho mukeba wanjye yaje kuza batanu umwana wa kane nari mpfushije ni ukuvuga bose uko ari bane mwabyaranye barapfuye umugabo nsanga nyine yazanye umugore wiwe bari kuganira nanjye ndamuhobera mpobera mukeba wanjye ndamubwira ati yesu ashime mukeba wanjye nawe arambwira ati yesu ahimbazwe ndamubwira ati majesite mwageze inaha ati twageze inaha turaganira ndagenda nyine ntegura ameza turasangira mukeba wanjye ndamusasira icyo gihe twari twarakenye cyane twari dusigaye tuba mu nzu y'icyumba na saro kuko inzu twari dufite mu mujyi wa kigali ku gisozi twari twarayigurishije njye n'umugabo kubera ubwo burwayi bwo konsa amaraso tumaze kuyigurisha abapfumu nyine urumva baturiye amafaranga arashira ya nzu tugira aho dukodesha ubuzima buraducanga mukeba wanjye arazamusasira muri saro nzi ko abyuka agenda umugabo aramubwira ati fata amafaranga ya mituweli mu gitondo uzarihira abana mituweli njye na bose yabazanye abana biwe batanu njyewe ntabwo ndi bufate amafaranga naje nshaka umugabo ndagenda namubwira ati mama jisite waje ushaka umugabo aye nanjye ndamushaka sindi bureke umugabo wanjye atantutse sindi bumureke yampahiye njye ndi imfubyi ndi mama nka nipapa ndagenda iwacu mvuga ko nsize umugabo wadupfuye iki ahubwo ikizima wowe jya ureka abana barare muri saro uze turane n'umugabo urabimwisabira ati jya ureka abana barare muri saro nawe uze turarane n'umugabo murare mu cyumba kimwe wowe n'umugabo wawe mushyaringe uburiri ubumwe mukeba wanjye arambwira ati se mama yiva birashoboka ko byabaho kigena ntitwa mama yiva nitwaga izina esiteri mama esiteri kuri abo bana bari barapfuye arambwira ati niba ari ukubyumva nangereka nse ndamubwira ati rero mu impamvu mbikoze nimbona gushaka nzamuguharira nimbona kandi nawe nubona nshaka atagushaka wowe uzagende ngiye musigarane naragiye njya ku ruhande mbwira umugabo wanjye ndamubwira ati rero mama jisite tugiye kuzaturarana yanze kugenda ariko ndashaka ko tuzamukorera ibintu bituma agenda umugabo wanjye arabyumva arataha amaze gutaha arambwira ati wiriwe yego ubwo majisite ati majisite wiriwe uje kubimusaba ko muzajya murara ku cyumba kimwe mu cyumba kimwe yarabyemeye mukeba wanjye we yarabyemeye ariko mu kubyemera bimera nk'aho ari umutego njye nari muteze njyewe nsubira inyuma mpamagara umugabo wanjye kuri telefone ndamubwira ati mukeba wanjye ubwo yanze kugenda reka twebwe tumufate tumushyire mu cyumba nabona utamwitayeho dukora imibonano we nawe akabishaka azajya ubwo yivumbure yigendere umugabo wanjye nawe aremera ati nta kibazo none se mama ayiva kuko mwaragendaga mu cyumba uri kumwe n'umugabo ituru ya mbere yaraje umugabo adusuza nyine turasangira tumaze gusangira abona mama jisita ariyambuye aje mu buriri nanjye ndiyambuye tugiye mu buriri nawe yari nositeze umva ko yanabimubwiye nawe yariyambuye araza tujyamo mo hagati njyewe habaye nka saa yine kuko njyewe aribyo nari napanze ndamubwira ati sheri ndi kugushaka arambwira ko nshaka ati ndi kugushaka dukora imibonano mukeba wanjye nawe haciyemo nk'isa nka saa sita za nijoro nawe aramubwira ati nanjye umubiri urandiye ndi kugushaka umugabo wanjye ati genda nakubwiriye ko ntagukunda ntanagushaka ntujya wumva birangira gutyo ku ituro ya kabiri ku ituro ya gatatu umwaka ugiye gushira mukeba wanjye afata gahunda yo kugenda ni ukuvuga ngo mwakoraga imibonano uri kumwe mu buriri n'uwo mugore
akabikora umugore abyumva umugabo akamubwira ko atamukunda undi umugore yamukenera umugabo akabyanga nibwo nagiraga nyine ahita akamfata numva ko yuko yese kantera inda ndavuga ati n'ubu ntawo najya angeze mu cyumba cy'inareba matera araho nkavuga ati iyi matera ni nziza iwacu twirarira ku mufuka sindi bugende nsize iyi matera nareba televiziyo nkavuga ati siki ni igiki ntago nari nzi televiziyo mpita ko numva ko yuko mba y'umugore w'umukire aho twa tugiye kwipimishiriza arambwira ati ndashaka ko batufata amaraso nkareba kuri muzima nanjye ndi muzima nkazaza nkagusaba tuvuye kwipimisha ndamubwira ati rero nshaka gutaha arambwira ati oya atari ikintu naguteguriye mu rugo ntabwo wagenda utakijyanye nakuguriye agakanzu nibwo nagiraga nyine ahita akamfata numva ko yuko yahise kantera inda ndavuga ati n'ubu ntawo najya angeze mu cyumba cy'inareba matera araho nkavuga ati iyi matera ni nziza iwacu twirarira ku mufuka sindi bugende nsize iyi matera nareba televiziyo nkavuga ati siki ni igiki ntago nari nzi televiziyo mpita ko numva ko yuko mba y'umugore w'umukire twarabanye tumaze kubana hashize iminsi najya nicara nkumva umwana ari kumbwira ngo we wantwaye papa wanjye nabyumva mu ijwi ngakebuka nkabura umwana ubimbwiye hashira iminsi n'abandi guteka nkumva umwana arambwiye ngo we wantwaye papa wanjye ngakebuka nkamubura bityo ndamubwira ati ariko ko njya numva umwana ambwira ko namutwaye papa we nta bana ugira arambwira ndakakubure nta bana ngira biguma aho ngaho hashize iminsi ndota inzozi umuntu ari kuvuga ngo senga amasesho y'iminsi ibiri ngo yishurire umugabo muri kumwe narayasenze ku munsi wa kabiri ahita akatakara arambwira ngo abuze akazi nyuma y'iminota 30 barongera bamuhamagara ariko atahana n'undi mupapa aramubwira ati reka ngo usige mu rugo ngo usigire mugeni mube muganira akimara kugenda wa mupapa nawe arambwira ati ariko Claudette ko nagukunze wavuye kuri uyu mugabo ukaza nkakujyana ndamubwira ati wowe waje uri umushyitsi ushaka kunsenyera arambwira ati nyamara umugabo afite abana n'umugore uwo nguwo se nibura wari uje we ntabo yari afite nawe yari afite umugore afite n'ahantu amaze kubimbwira urumva nari nasenze ku munsi wa kabiri mpita ko numva ko mbonye ikimenyetso umugabo yaratashye sinigeze mwereka ko nabimenye gusa yagiye kumva yumva muhamagaye papajiste ndamubwira ati papajiste karibu arinjira nawe ntigeze ambwira ati jiste wari kuye hehe reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima nyagasani udukurikiye ibice bitandukanye dukurikiye uherereyemo abari mu rwanda abari hanze y'u rwanda nyagasani abahe imigisha myinshi cyane kuri sikirini zacu rero turi kumwe n'umumama tugiye kuganira gutyo mureba ubona ari mutoya afite imbyaro 9 byantangaje n'umubyeyi agiye kuduha ubuhamya bwe ni n'umuhanuzi agiye kuduha ubuhamya bwe bw'ukuntu yabanye na mukeba we mu nzu imwe ngo ndaza kumenya uburyo babanagamo tuguha ikaze mama ndabasuhuje mu izina rya Yesu ndabahobeye abari kure bari hafi mve ko mbasuhuje turagushimiye Imana yacu tugushimiye kuri Imana ishoboye byose Imana ifite ubutware n'ubushobozi witwa Ndiho uri Karuhura byuruhura bakwizeye Karuhura barushye izina ryawe nirihabwe icyubahiro tukimara kugushimira aka kanya tugiye kuzamo nako kuguhamya nako kukuvuga nyemerera cyane ubane natwe kandi imitima ibasha kutwumva n'amatwi abasha kutwumva yihutire gukizwa no kuguhamya no kumenya kuri Imana ikiriho kandi ukivuga ukanakura turagushimiye ko ushoboye byose mu izina rya Yesu Kristo amen murakoze cyane tubahaye ikaze amen tangira mutwibwira nitwa Nyiraguhirwa Claudette ndi umumama w'abana 9 ariko mfite 4 umurimo nkorera umwami ni ugusenga ndi umwadeperi umumama w'abana 4 ndi gushaka twinjire muri urwo rugendo ariko 5 bitabye Imana ubwo muri rusange ufite imbyaro 9 ko umuntu abona ari muto se Claudine nashatse ndi muto mfite imyaka 16 mfite 29 ukaba ufite imbyaro 9
iratangaje iratangaje hanyuma rero ndi gushaka n'undi duhe kundira yawe rushako wabyumva yakumva ko ari ibintu bitoroshye gushaka kwa byagenze bite nashatse mfite imyaka 16 natangiye guhanura mfite imyaka 7 njya gusenga Imana ikambwira ko izangirira neza mu gushaka kwangera nshaka twari imfubyi wacu nza kuza guhimba nimero kuri telefone nyigo nsanga niyo umusore arampamagara ndayibipa nyine arampamagara maze kumpamagara turaganira mu gakondo urusizi nambwiye ko ari uw'ikibungo ngira ngo birangiriye aho nyuma yakomeza kuzajya ntereta maze kuntereta mbwira ko ari umwenjeniyeri numva n'umuntu ukize kuko twabaga mu buzima bworoshye iwacu ansaba ko tuza kuza kubonana ndazamuka i Kigali turabonana mpageze sangana umuntu usanzwe yaje kuntega muri Nyabugogo yambaye nabi cyane ariko ndihangana kuko navuga ko yuko ngiye gukura ibyinyo icyo gihe abana b'abakobwa bavuga ko tugiye gukura ibyinyo ndavuga ati buraya yatetse namubwiye ko nkundi inyama bayazitetse kandi nje kuzirira nindangiza ntashye rwose banze kumwisha kuri umushikazi ati ngiye nkundi inyama nari narabimubwiye ndamubwiye nkundi inyama cyane arambwiye ati sawa nzazi gutekera ndavuga ndebye kuntasa ndebye kuntu nanye naraga kuvuga gakye ndavuga ati kinacyo navugana nacyo kanyine nje kwirira inyama ubundi nitahije mpageze nsanga ntabwo ari n'inyama yatetse nsanga yatetse mwakayonza inatuzita mwakayonza akabucungu nsanga yatetse n'ubugari bw'umukara ndicuza cyane arangije ambwira ati ntabwo uri butahe nagize Kigali bwije ampa icyanjye cyumba buracya arambwira n'ubundi ntabwo uri butahe ajya mu kazi anyingiranye nasanze ari umufundi buracya arongeraza arambwira ati tujyana ahantu tujya kwipimisha ahita ko nyine tubonana nk'abagore n'abagabo numva ko yuko ntwite kuko nari mfite impamvu nyinshi zatuma ntagi wacu ntwite nabonaga nta mama na mukuru wacu waraturuhanye ntari bumushire ibibazo nukuvuga ngo yaraje we arakubwira uti ngwino tujye kwipimisha ngende kwipimisha yabikubwiye mu mazina cyangwa wageze ahantu usanga mwe wisanga mwagezeyo ngiye ntabwo yigeze ambwira ngo tujye kwipimisha twisanze nisanze nageze aho twa tugiye kwipimishiriza arambwira ati ndashaka ko batufata amaraso nkareba kuri muzima nanjye ndi muzima nkazaza nkagusaba tuvuye kwipimisha ndamubwira ati rero nshaka gutaha arambwira ati oya atari ikintu naguteguriye mu rugo ntabwo wagiye ntakijyanye nakuguriye agakanzu nibwo nageraga nyine ahita akamfata numva ko yuko yahise kantera inda ndavuga ati n'ubu ntaho najya angeze mu cyumba cy'inareba matera araho nkavuga ati iyi matera ni nziza iwacu twirarira ku mufuka sindi bugende nsize iyi matera nareba televiziyo nkavuga ati si iki ni igiki ntabwo nari nzi televiziyo mpita ko numva ko yuko mba y'umugore w'umukire twarabanye tumaze kubana hashize iminsi najya nicara nkumva umwana ari kumbwira ngo we wantwaye papa wanjye nabyumva mu ijwi ngakebuka nkabura umwana ubimbwiye hashira iminsi nabandi guteka nkumva umwana arambwiye ngo we wantwaye papa wanjye ngakebuka nkamubura bikeye ndamubwira ati ariko ko njya numva umwana ambwira ko namutwaye papa we nta bana ugira arambwira ndakakubure nta bana ngira biguma aho ngaho hashize iminsi ndota inzozi umuntu ari kuvuga ngo senga amasesho y'iminsi 2 ngo yishurire umugabo muri kumwe narayasenze ku munsi wa kabiri ahita akataka arambwira ngo abuze akazi nyuma y'iminota 30 barongera bamuhamagara ariko atahana n'undi mupapa aramubwira ati reka ngusige mu rugo ngusigire mugeni muwe muganira akimara kugenda wa mupapa nawe barambwira ati ariko Claudette ko nagukunze wavuye kuri uyu mugabo ukaza nkakujyana namubwira ati wowe waje uri umushyitsi ushaka kunsenyera arambwira ati nyamara umugabo afite abana n'umugore uwo nguwo se nibura waruje we ntabo yari afite nawe yari afite umugore afite n'ahantu amaze kubimbwira urumva nari nasenze ku munsi wa kabiri mpita ko numva ko mbonye ikimenyetso umugabo yaratashye sinigeze mwereka ko nabimenye gusa yagiye kumva yumva muhamagaye papajiste namubwira ati papajiste karibu arinjira nawe ntigeze ambwira ati jiste wari kuye hehe twagumanye uko nguko turagumana intwara inda ndayibyara umwana apfa afite amezi 3 mu gupfa ibere rimwe ryajyaga riva nk'ibase yuzuye amaraso mu mabere yanjye arimo imyobo
umwana wo kugira ngo yonke amasheka akaza ari amaraso yagira amezi atatu agapfa turakomeje turabanye mbyaye undi nawe arapfa afite amezi atatu turakomeje turabanye mbyaye undi apfa afite amezi atatu ku mwana wa kane niho mukeba wanjye yaje kuza ariko ubwo nari naramaze kwiyakira ko mfite mukeba yakorera amafaranga nkamubwira wohereza mukeba wanjye ku mafaranga nariyakira ariko mukeba wanjye tutarabonana amaso ku maso nawe ntiyaranze yarazi ko ngabo wafite undi mugore arabizi ariko atanze amaso ku maso yumva ko ndi umuhanuzi na mukeba wanjye ari umuhanuzi yari umuririmbyi numva arambwiye ku nshuro ya kanga yarambwira ati nene agiye gusenga ahantu bita ku Ruyenzi ati umugabo wariye ko twageze Nyabugogo waza turebe ari mukeba wanjye yagiraga nimero yawe mbese yagiraga nimero yanjye mbwira pajista tujya kureba umugore wawe yaje mbona namubwira ati wowe ubatekere njye nagiye gusenga nsanga nyine yatetse mbona mukeba wanjye yazanye ibintu gije yikoreye n'abana biwe bose batanu umwana wa kane nari mpfushije ni ukuvuga bose uko ari bane mwabyaranye barapfuye umugabo nsanga nyine yazanye umugore wiwe bari kuganira nanjye ndamuhobera mpobera mukeba wanjye ndamubwira ati yesu ashime mukeba wanjye nawe arambwira ati yesu ahimbazwe ndamubwira ati majesite mwageze inaha ati twageze inaha turaganira ndagenda nyine ntegura ameza turasangira mukeba wanjye ndamusasira icyo gihe twari twarakenye cyane twari dusigaye tuba mu nzu y'icyumba na saro kuko inzu twari dufite mu mujyi wa Kigali ku Gisozi twari twarayigurishije njye n'umugabo kubera ubwo burwayi bwo konsa amaraso tumaze kuyigurisha abapfumu nyine urumva baturiye amafaranga arashira ya nzu tugira aho dukodesha ubuzima buraducanga mukeba wanjye arazamusasira muri saro ubwo nzi ko abyuka agenda umugabo aramubwira ati fata amafaranga ya mituweli mu gitondo uzarihira abana mituweli njyewe na bose yabazanye abana biwe batanu njyewe ntabwo ndi bufate amafaranga naje nshaka umugabo kuko mukeba wanjye yavuze numva mu cyumba nyine bari numva muri saro bari gusigana ndabyuka ndamubwira ati hata mama jisite uri mukuri urafata amafaranga ni umugabo uzaba ujyanye wowe igumira ahangaha mukeba wanjye twaragumanye nkajya gusenga nawe akajya gusenga nkajya gusenga nawe akajya gusenga bukeye yarambwira ati ndashaka ko tujya gusengana tujya gusengana njya mu mwuka ndamubwira ngo umugabo wawe mbonye aje nawe ahita akambwira ngo imana imbwiye ko nzakurerera kandi azanderera imana irangije irambwira ngo ni nkubwire ngo umugabo wawe ni uw'icyanguko umugabo wanjye ntago ari uwawe mpita ko numva ko nyine ari mu mubiri ariko mu by'ukuri yari ari mu mwuka ambwira uko umugabo wanjye azaba asa ambwira n'aho azaba atuye Nyamasheke ku iviri ari mu mwuka twaratashye mbwira umugabo ati wese ko ngiye kukureka tuho kugira undeke kanirukanye mu majisite urikumva inzu ni icyumba na saro umudamu arahari abana barahari kuryama mwaryamaraga gute njyewe umugabo wanjye yarazaga akambwira ati sheri bite ni sawa tugasangira tukajya mu cyumba tukajya kwijyamira umugore mukuru akarara muri saro n'abana niko byagendaga yararanaga n'umugore we ya nta n'ibiganiro bajyaga bagirana kuko njyewe ubwo narabacungaga mbese narabacungaga cyane nkareba ko bagira n'ibiganiro n'igihe nabasiga nkasigaho za maneko ariko ngasanga umugabo wapi yamuretse noneho mbonye mukeba wanjye tumaranye amezi atandatu nigira inama ikomeye sinabibwira abasaza wanjye ko nashatse umugabo ufite undi mugore sinabibwira mukuru wanjye ko nashatse umugabo ufite undi mugore njyewe nigira inama ndagenda mbwira ati mama jisite waje ushaka umugabo ayi nanjye ndamushaka sindi bureke umugabo wanjye atantutse sindi bumureke yampahiye njye ndi imfubyi ndi mama nka ni papa ndagenda iwacu mvuga ko nsize umugabo wadupfuye iki ahubwo ikizima wowe jya ureka abana barare muri saro uze turane n'umugabo urabimwisabira ati jya ureka abana barare muri saro nawe uze turarane n'umugabo murare mu cyumba kimwe wowe n'umugabo wawe mushyaringe uburiri ubumwe mukeba wanjye arambwira ati se mama yiva birashoboka ko byabaho kigena nintayitwa mama yiva ni nitwaga izina esiteri mama esiteri
kuri abo bana bari barapfuye arambwira ati niba ari ukubyumva nanjye reka nse ndamubwira ati rero mu impamvu mbikoze nimbona gushaka nzamuguharira nimbona nawe nubona nshaka atagushaka ubu uzagende ngiye musigarane naragiye njya ku ruhande mbwira umugabo wanjye ndamubwira ati rero mama jiste tugiye kuzaturarana yanze kugenda ariko ndashaka ko tuzamukorera ibintu bituma agenda umugabo wanjye arabyumva arataha amaze gutaha arambwira ati wiriwe yego ubwo mama jiste wiriwe uje kubimusaba ko muzajya murara mu cyumba kimwe yarabyemeye mu kibongo yarabyemeye ariko mu kubyemera bimera nk'ari umutego nge nari muteze ngiye nsubira inyuma mpamagara umugabo wanjye kuri telefone ndamubwira ati mu kibongo ubwo yanze kugenda reka twebwe tumufate tumushyire mu cyumba nabona utamwitayeho dukora imibonano we nawe akabishaka azajya ubwo yivumbure yigendere umugabo wanjye nawe aremera ati nta kibazo none se mama ayiva koko mwaragendaga mu cyumba uri kumwe n'umugabo turi ya mbere yaraje umugabo adusuza nyine turasangira tumaze gusangira abona mama jeste ariyambuye aje mu buriri nanjye ndiyambuye tugiye mu buriri nawe yari no stese umva ko nabimubwiye nawe yariyambuye araza tujyamo mu hagati njye habaye nka saa yine kuko njye aribyo nari napanze ndamubwira ati sheri ndi kugushaka aramwe uko nshaka ati ndi kugushaka dukora imibonano mu kibongo naho haciyemo nk'isa nka saa sita za nijoro nawe aramubwira ati nanjye umubiri urandiye ndi kugushaka umugabo wanjye ati genda nakubwiriye ko ntagukunda nta nagushaka ntujya wumva birangira gutyo ku ituro ya kabiri ku ituro ya gatatu umwaka ugiye gushira mukeba wanjye afata gahunda yo kugenda ni ukuvuga ngo mwakoraga imibonano uri kumwe mu buriri n'uwo mugore ukabikora umugore abyumva umugabo akamubwira ko atamukunda undi umugore yamukenera umugabo akabyanga tumaze kubana gutyo mukeba wanjye yaraje arambwira ati mama yiva ndaguhariye wumvaga ko ukiri umukristo uhamye icyo gihe kuri njyewe numvaga ntari umukristo ariko icyari kindimo ntabwo cyacushikaga aho najyaga uje gusenga nuzuraga umwuka nkakubwira iby'imana ivuze ariko urumva muri njyewe ubukristo nari narabwiyambuye nari narabutaye ariko ikindimo cyaranze guceceka nyuma yaho rero mukeba wanjye yaje kunsaba gutaha ndamubwira ati uramundekeye se tinda nkurekeye umugabo wawe ndatashye naya amafaranga ya mituweli yanze ntayo yabonye tuba kugira ngo umubiri uzanyicira aha ndatashye ahamagara mama wiwe mama amwohereza amatike afata abana arataha mu gutaha rero nyuma yaho yaje kuntera inda yansize mfite inda ya gicura n'ubundi amaraso akaza njya gusenga ku muntu umwe arambwira ngo imana irambwiye ngo iguhaye umwana kuri uriya mugabo ariko uzahite kumureka ni ukugira ngo utavira mwaho uzahite kureka umugabo w'abandi uriya mugabo si uwawe amaze kubimbwira numva ndanamusuzuguye cyane ndavuga ati umugabo si uwanjye umugabo yirirwa amahira umugabo aranitesha si uwanjye natashye urumva naragiye mu mapfumu barananiwe impanuka inaha i Rusizi inda yari igeze mu mezi arindwi mu munani n'igice inda yacura amaraso akaza ndaza musaza wanjye witwa Eric arambwira ati ugomba kujya kwivuza njya kwivuza ubwo abapfumu bose narabahetuye ngeze ku mupfumu muri Nigeria baramuhamagaye duhurira ikoma niwe wambwiye ngo hejuru y'imbaraga ziwe hari imbaraga z'imana njya gusenga ahantu bite igahati kwa nyirampumyi arambwira ngo reka umugabo w'abandi imana izakugirira neza numva ntabwo bishoboka naje kubyara rero uwo mukobwa naje kubyara umukobwa bita Nzayinamba wa Gloria mu muryango w'abo mugabo wanjye nta muntu wabarikiza abyara umukobwa maze kumubyara mbona ibintu bibaye byiza nakiriye mu masengesho konsa amaraso imana yaje kuntumaho umuntu aransengera
ambwira ko ari abarozi nyine bangiriye ishyari mbona ndonkeje biremeye maze konsa umwana ntabwo nigeze nibuka imana ko yambwiye ngo ndagukijije ariko uzari ku mugabo w'abandi umugabo twaragumanye arongera ntera indi nda y'umwana bita Yivane njya gusenga inahangayiro sezitene bana umuhanuzi arambwira ngo utwite umwana w'umuhungu umwana w'umuhungu ntazarirwa na se kuko umugabo uriho si uwawe naje kumubyarira I Kigali imana inteza ikibyimba maze iminsi itatu mvuye kwa muganga ikibyimba ngi Kanombe bambwira ko ntacyo bamfasha kiri ku mutima ikibyimba cyatumye mpfa ndapfa mva mu mubiri banshya mu isanduku mu kuzuka kwanjye nazo umuntu ari kumbwira ngo urare ku mugabo w'abandi ngo ubuzima urere abana bawe nashitse mvuga ngo umugabo ndamureka urumva abasaza banjye baje gushyingura baje kunshyingura nazutse ndi guhamagara umwana ahita ko banshya mu modoka baramanura nzira z'Imana zirenze ibihumbi numvaga njyewe nta mureka tutatongana ariko Imana yishakiye inzira namusigiye wa mwana w'umukobwa mfata ka gahungu kanjye ka Ivan ndamanuka ngeze nayo cyangwa ngo basaza banjye banshakiye imiti y'Ikinyarwanda ibere ikibyimba kiraturika mu guturika cyaturitse umugabo ahita kamamagara tuzi ko nasanze umugore wanjye mukuru ndamuga numva mbaye nk'uyinze imikitsi ndamuga wanjyaniye umwana ndi namujyanye ati cyagiye mwaragiye najya ntekera umwana igikoma nkumva ijwi riri kumbwira ngo niba ndasanze umugore mukuru umwana wanjye arapfa ndi none nafashe umwanzuro wo gusanga umugore wanjye naramuretse asanga umugore we urumva sinari kubwira abasaza banjye ngo umugabo yagiye kuko nari ntamaye amatike ndongera ndazamuka nzi ko umugabo yagiye njya muri yanzu nsanga ibintu byose biracyarimo ntiyabijyanye nigira inama yo kuvatika ncuruze singe kuruhira iwacu ariko si ibyo Imana yashakaga naje guhura n'umukozi w'Imana arambwira ngo Imana irambwiye ngo umanuka ujye kuruhira icyanguko Imana niho izagutabarira buzima I Kigali bwaranshanze nasengeye umuntu amigishoro ndacuruza botike baranyiba banyiba nibyo nari mfite byose n'imyenda barayiba birangira nabwaje undi mukozi w'Imana arambwira ngo manuka ujye wanyirusize ibyo Imana ikora biradutangaza niko umuririmbyi wavuga nta n'uwamenye uko bingana naje kumanuka nzana icyangugu nsubira iwacu na wa mwana wanjye Yivani ndagenda ndakubiteka cyane ndagenda mera nk'umuntu nyine narwaye bwaki ubundi muri make ndwara bwaki kuva byanga guhagarara ababyeyi bo barabizi nari mfite ako kana ka Yivani urumva abasaza banjye ntabwo babona umuntu waruhiye iwanyu nta jambo bufite naje kugenda njya gusenga ku mama bita mama Ngabire hari mu gitondo mpageze mpakubitana n'umugabo wanjye turi kumwe nsanga n'umugabo mugufiya cyane yari umusore mugufiya ariko ufite nyine imbaraga y'ibogari arambwira ati mpa ku mwana muhereza umwana wanjye ari mwiza ngo umwana niwe wamubyaye ati napimaga nk'ibiro 20 arambwira niwe wamubyaye ati ku uyu mwana se wajya ngo si wowe ndamubwira ati ni njyewe numva wa mubyeyi yaravuze ngo abari hanze nibinjire aransengera arambwira ngo Imana irambwiye ngo iguhaye urugo twihuse umva nari ngeze hahandi njya gusanga nkavuga ngo mana niba ari wowe wavuze basi niba utaranavuze ngo inunyice umugabo ndataha ndamugaye mpa umwana aranyanga aramperekeza ari bujye mu kazi angeza iwacu arambwira ati buri wa gatandatu ujye usufate ikinono n'isombe nareba ukuntu ameze nkavuga ati uyu mutwa umbwiye ikinono n'isombe ubu warabifite nta telefone nari mfite namuhaye nimero ya murumuna wanjye twabanaga maze kuyimuhereza ku wa gatatu mbona arampamagaye uri hehe saa munani turi hehe ndamubwira ati ndi mu rugo tingwe nufate ya sombe nageze mu mujyi kuko ukuntu nari meze nahise mfata murumuna wanjye ndamubwira ati gera ujye kundebera isombe murumuna wanjye ahageze arambwira ati noneho se mama Yivani we waguriwe n'isombe n'umutwa ndamubwira ati byashoboka niba ari umutwa niba atari umutwa twahuriye mu gusenga arangije arambwira ati nibirebire amuha isombe amuha n'ikigufa cya bitanu yaratashye turatetse ku ituru ya gatatu umugabo anzanira amasarubeti y'umwana anzanira imyenda y'umwana umugabo
ndavuga ati si umuntu ureshya cya nge namwemera nubwo nabaye nabi ambaza amavuta njya nisiga ndayamurangira atangiye kuzanzanira ibyo wisigaye amavuta nisiga amavuta y'ibihumbi bitatu nayo arayangurira arayanzanira anzanira igitenge maze kunzanira igitenge yambaraga bodaboda ndamubwira ati njye sinzajya nguherekeza wambaye bodaboda ahubwo ushaka inkweto ujye wambara neza ati niko mba ndi mu kazi njye nambara neza cyane hashize iminsi ndamubwira ati none se kujya unzanira ibi byose ni iyihe ntego yawe aramubwira ati gusa niko nakunze uriya mwana nakunze ayivani cyane ati nta yindi ntego yindi narasabye iwacu inyamasheke amaze kumbwira ko yasabye iwabo inyamasheke nahise kumva ko wenda yakunze umwana wanjye nta yindi ntego amfiteho kubera ukuntu yagendaga mpahira cyane nareba ibigeragezo mfite n'abasaza banjye narite musaza wacu yari atubeye ikigeragezo ndavuga ati rero uriya musore ko yambwiye ko yasabye ubu koko nzakuraho umugabo natangiye kujya gusenga kandi nabanje kumusuzugura ko ari umutwa njya gusenga abankumana nkweretse bikora imana Felicien umwungabizi ngasanga bati imana ungabize bikora imana Felicien kuko imiruho iranyije ese nzagukorera nitwa indaya nzagukorera nitwa indushye byaje kujyaho se Felicien akajya yifuza ko mwaryamana ntabwo yabyifuje njye naramubwiye ngo kunzanira ibi byose ukamumpahira ukabudutunga na musaza banjye n'umwana wanjye ukamwambika nanjye ukanyambika niki wifuza aramwa ngo nabonye uyu mwana ndamukunda njye narasabye yari afite umukobwa bita Berthe yarasabye umusore bukeye bwaho rero asakunde murumuna wanjye wari kumwe nubwo nta mugabo ufite mama yivuri mwiza reka twigire neza ntuzabura umugabo nanjye nkumva ko ndi mwiza nyine namureba nareba ukuntu areshya nkavuga ati wowe sinakwemera ariko muri uwo butarakugeraho waje kungeraho njye ubwanjye ninjye wibwire bikora imana ko mukunda araza ndamubwira uko nari ndose ndikubwira ngo ndagukunda ariko ntiwansubiza kandi ko hari ukumubeshya abyima amatwi ampindura ibindi biganiro arambwira umwana meza ati ndamubwira tumva nkubwire naraye ndose ndikukubwira ko ngukunda wowe ntiwigeze unsubiza none ndashaka ko unsubiza urankunda cyangwa ntunkunda hanjye arambwira ngo njyewe se yubitse umutwe ndamufata mu buri mpanga ati ndeba umbwire ko unkunda hanjye arambwira ati oya ntabwo ngukunda ndi nkubwira ko ngukunda urambwira ngo tubane kubera ibyo ubona iwanyu ariko singukunda turakomeza tubanye aho ngaho turabanye nguriye imyenda nguriye umwana imyenda aradutunze pe yari umukarani muri majerwa hashize iminsi ndavuga turiya mugabo rero nzagende njya kumusura uriya musore ngume muri gato yiwe nzabigenze nteke imiruho nyinshi yaje kumpamagara ambwira ati uze kuza kumesera nagiye iwacu Nyamasheke nagiye gutegura inama y'ubukwe urumva yadufataga nka bashiki be na murumuna wanjye yajyagayo ubwo mukobwa yasabye nagiye gutegura y'ubukwe mama wanjye yampamagaye uze kuza kumesera tari n'ibintu nasize mu rugo akanta muze kuza kubireba mutere turagiye turakopye njye na murumuna wanjye nawe hashize iminsi arataha yamaze iminsi arataha natwe twaratashye numva arampamagaye ngo njye kumusura tugezeyo numva ko afite gahunda y'ubukwe ndavuga ati noneho kaniyambure njyewe niryamire mu buriri ndebe ko noneho sindi busohokemo hano umugabo arandeba arangije ambwira ati uzi ko ngiye gukora ubukwe ntabishaka mama yandangiye umukobwa mubi kandi nsigaye numva ngukunda ndamubwira ati si ubu ndeba ubona dukwiranye sumva ko nagiye mfite gahunda ko ngiye ndibwiyambure nk'ibyo mpita ko mbona ko yuko ari na feka ambwira ati wowe ufite amabinga ameze atyo ubona dukwiranye arambwira ati amabinga yanjye se nanjye ko ari uko nisanze yikoraho ndamureka hashize iminsi azana mama we arampamagara mama yivani ngwino usange hano ku karushaririza mama wanjye yaje umusuhuze narahageze mama wambonye ati umeze ute meze neza nari mpetse n'umwana umugabo ahita akamubwira ati mama yi rero ngo uyu mugore nabyariye uyu mwana n'uwanjye Byiringira yivani naramubyariye nubwo ugiye kunkoresha uriya mukobwa simukunda
kandi sinshaka kumwana wanjye azarirwa n'undi se. Uyu mugore ndamukunda. Wakiyahura, utakiyahura ngiye kumujyana. Abukwe yahise ko nyina akubitira ikinyoma aho ngaho. Hebye ukuntu nsa ahita akamubwira ngo nta nzoka n'igikeri bibana mu mwobo umwe. We niko yahise akamubwira. Ambwira ngo uretse uwo muhuje ubwoko ugiye kuza n'uwo mudahuje ubwoko. Yabimbwiriye hariya ku murenge neza. Arambwira ngo umukono utava inyuma y'umuhungu wanjye. Njye nawe ntituzigera duca umubano. Ntabwo tuzigera tubana. Ndamubwira ati iyo majigo yawe njye ntabwo nyikunda. N'uwo mwana ari kuvuga sinzi umwana ari kuvuga ari uwuhe. Iyo nturo yawe ubona ari nziza. Narabimubwiye. Ndamubwira ati Yesu ndimo nta nanyemera gushaka uyu mugabo usuca usuku ngoko. Umugabo wanjye ahita akebuka aramwa ngo mpereze umwana wanjye. Njye urabona ndi mubi narakubyariye umwana umeze utya. Turasigana birangiye afashe umwana aramujyana. Nuko kumujyana hashize iminsi basaza banyinkuri bageraho baraza barambwira ati tubwire ukuntu ugiye kutuzanira umukwe w'umutwa. Murumuna wanjye wundi nawe yari atwite yari mu rugo. Bagiyeho baramukubise koko. Mbona birakomeye impamagara uriya muhungu bikura Imana. Maze kumuhamagara baraje. Njye sinambwiye ko murumuna wanjye ari gukubitwa. Namubwiye ko ari njye. Mukuza yinjiye ahita akakubita musaza wanjye urushyira umwe rw'abantu nyine bafite imbaraga bo mu rukiko. Musaza wanjye arakebuka amubwira ninde nkubize uje ko wajyana inkuba. Arambwira ntuzongere kunkorera ku mugore. Uko nabonaga birenze n'abayobozi b'umudugudu bari baje mu rugo ahita akafata umwana yaje afite n'igikapu kirimo imbuto ahita akambwira mama yiva nurankunda cyangwa ntunkunda. Ndamubwira ndagukunda. Pakira ibyawe tugende. Ndavuga atawe. Nagiye mu nzu nibagirwa ibyo mpakira. Mpakira utwanjye twose. Akubita igikapu ku rutugu n'umwana ku rutugu turagenda. Moto iraza iza kunde. Umugabo wanjye nuko twabanye. Turongera turishingira. Urumva kuri uwo nari narishingiye ndongera ndishingira na Felicie. Maze kwishingira basaza banjye biba intambara nyine. Bimaze kuba intambara umugabo wanjye turabana tubana nsanga arara ku ikarito. Ku ikarito niyo yararagaho afite imbabura afite n'isafuriya. Ikarito tuyirara ariko afite n'igitanda. Ikarito tuyibayeho tuyibayeho ngeraho ndatwise inda yiwe mubyarira umukobwa witwa Imbabazi Woronera. Turabana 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 tubana ariko mu buzima. Naka kazi baje kukamwirukanaho akazajya guhingiriza turabana inzara iratubabaza cyane. Kugeza ubwo igihe cyageze nka za nteka intoryi z'ijana tukaziteka icyumweru. Urutoki tukarufata tukarukamura isosi tugasubiza mu isafuriya. Yajya kurukora nkamubwira ati sheri nturukore ejo tuzararira iki. Ikiro cy'ubugari tukagenda dutekaho urushye kugira ngo tubeho. Twabaga hepfo kuri ino nzu hano ku musozi wa Kamabuye niho twari dukodesheje. N'inzu y'5,000 isigaye tunanakwishyura. Tubana mu buzima bubi igihe kiragera jya gukora ikiyede. Ikiyede kitubeshejeho kitubeshejeho. Ngenda nsengera abantu Imana nanjye igenda igerute inyibuka. Ya nzara yanyicaga wenda nkaburara sinongeye kuburara. Yego ntiyabuze kumbabaza iyo nzara ariko ntabwo yari ikabije nk'uko icyo gihe yari ikabije. Hashize iminsi arambwira ati mama Ivani sinshaka kugutunga uri umukozi w'Imana udasezeranye utanakoye. Yeye nshaka ubundi ubwira abantu ibiki uri umunyabyaha. Namwatu ufite amafaranga yavaga gukora ikiyede akampa 500. Akambwira ati ikintu nshaka gukora. Hashize iminsi ahamagara abasaza banjye nshaka gusaba umukobwa wanjye. Baramwana 400,000 bitava hasi bitajya no hejuru. Ndamubwira wowe urabifite n'inzu 500 tunanira. Ati njye nzagusaba. Yageze kuri finali umugabo amafaranga yo kunsaba. Arambwira ati mfite 100,000 amafaranga 20,000 ndabikura. Amagara umumama w'inshuti yanjye bitaga mama Ishimwe arayanyoherereza aruzura ajyana inkwano. Uko yijyana ayijyana nta pantaro agira nta nkweto agira nanjye mbese nta kintu dufite. Ariko Imana ishoboye byose. Imana ijya inyuranye ibi. Basaza banjye ni abakire. Twaje kugera igihe nyine byo gusaba no gukwa tujya mu murenge turasezerana. Tumaze kujya mu murenge tumaze gusezerana igihe cyo gusaba no gukwa ajya gusenga umugabo wanjye. Twagiye mu butayanu bita mu Nyagatare. Abwira Imana ngo Mana numpa kwambara imyenda ya Kinyarwanda. Nzareka umugore wanjye gukorera imyaka yiwe yose yo kubaho. Kandi Mana numpa abantu bantahira ubukwe. Nzagukorera sinzongera no kuvuga ngo ntujye gusenga.
icyo gihe rero yarasigaye yarabonye akazi k'ubuzamu maze kubona akazi k'ubuzamu baza kuza kumushinja ko yuko yibye ibintu baramufunga bamufunga ariko gatandatu ari bujye gusaba no gukwa ku cyumweru basazanye ubwo biteguye ubukwe nabonye Imana ishoboye byose igifungura abantu ku cyumweru nuko rero umugabo arafungwa amaze kufungwa nibajije ukuntu yafungurwa biranyubera basazanye mwati nta konti ugira basaza bawe nawe ati nta kundi twabigenza natwe ntacyo twibereyeho ntacyo bibereyeho ariko babonye ko bari busebe Imana irabikora baramufunguza Imana inkorera ubukwe nzashingirwa ubu ngubu ku itariki 20 z'ukwezi kwa karindwi nibwo nzashingirwa hamwe rero ubu buhamya bugira bwo bufasha ku bakobwa nkunda gusengera abakobwa cyane bihebye abakobwa babona ko Imana yabataye ababyeyi batabyarangira Imana yo kubasengera hejuru y'imbaraga z'abaruzi hari imbaraga z'Imana hejuru yuko babona ko yuko nta rubyaro Imana igitanga urubyaro abakobwa babona ko yuko nta bagabo nange Imana yampaye umugabo umbyaye imbyaro eshanu Imana nta kitankoreye nawe Imana aho uri yamuguha ngatanga ubutumwa mvuga ngo n'abantu bari ku bagabo babandi ntabwo abagabo ari abafu bari kuri abagabo babandi Imana ibahereza ibyabo badukurikiye ngo murabyumva umwanya ni muto kuri yako tubonanye usa navugaga nti amasaha ari kudusigaho twabonanye busa nubwije kandi turi kugenda za Kigali ariko tuzagaruka uta dufite umwanya tuganire namwe ariko umuntu udukurikiye rwose ufite ikibazo runaka ukeneye inkunga y'amasengesho yamagara uno mubyeyi akaza kumufasha cyane ijana kuri indi ama Ivan ushobora kuduha nimero yawe nimero yanjye ni 07 15 15 9 6 2 ariko numvise impamvu nanze iyi nimero ni umutware wanjye nanjye ngiye kubivuga ati numvise ntabwo ndi kuri rezo nta telefone mfite yego n'umugabo uyifite n'uwadukurikira yifuza gukorera umugisha akakubona na telefone nawe tumuhaye ikaze rwose yayikugurira yego saa Imana ibahe imigisha myinshi dusoza tunasenga warihannye se mbere yo gusanga ntarihannye cyane wabaje mukeba wawe wabaje mukeba wawe rwose wabaje mukeba wawe mukeba wanjye naramubabaje ariko ubu turi kumva kimwe ibintu turi kubyumva kimwe mujya muganira mbese turaganira mfite uyu mwana w'umukobwa nderera turaganira ibintu bikemera hanyuma nomero yanjye reka nongere nyisubiremo 07 15 15 9 6 2 irindi jambo nacishaho ni kuko navuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro turagushimiye turaguhimbaje tugushimiye kuri Imana ishoboye byose uri Imana yo kwiringirwa aho kwiringira uzakorwa n'isoni uri itangiriro haleluya uri alfa na omega iki gicamunsi numva ko tugushimiye abari kutwumva bari kure bari hafi ugende ubagirire neza abakobwa batabare ababyeyi batabare ingeri zose abarwayi baruhijwe batabare haleluya ababarozi babase ugende ubabature kuko twagiye tubona amaboko yawe twagiye tubona imbaraga zawe turagushimiye rero kuri Imana ishoboye byose ngaho iki kiganiro nugihagararire amatwi yacu abashe kucyumva imitima yacu inyeganyege bashe kumva ibyo dushakaho turagushimiye kuri uwera amen amen murakoze cyane Imana ibahe umugisha ihe n'umugisha bari badukurikiye video yagufashije wayisangiza n'abandi kugira ngo nabo bafashwe cyangwa se babashe kwegerana n'umwami Yesu reka tubashimire yo ngende bashimire by'umwihariko abadahwema kutwereka ko mudukurikira n'abandi mudukurikira rwose nti mubitubwire Imana ibahe imigisha myinshi cyane nge nari Albert Niyonsaba kuri screen zacu twari turi kumwe na mama Ivan kuri kamera mba ndi kumwe na Kibron we dukorana zino ngendo zose mamubona nsirikira bandi kumwe nuno mu sore kabisa bita biryo izitse samurakoze Imana ibahumugisha.